Urumva nta gikoma, nako nta bakoma, ubwo hari igikoma. Ako Se, ubundi ibintu utangiye by'igikoma. kuvugisha. Nyine oya, nta kibazo. Inda mbi wavukanye ugiye kuzarinda uyisazana. None se akagore wambwiye k'amafuti? Erega ngewe ntabwo nakwibutsa ko wambwiye ko ufite akagore k'amafuti. Ni inkari. Muba mwanateza abantu inkari mwana. Ubwo se ubwo noneho. Ako Rudomo, Rudomo. Ubundi reka nkubwire, umva sakindi nkubwire, irinda amagambo menshi mu rugo rwanjye. Nta kibazo rwose, reka ngabanye umunwa. Urongera kwibesha uvuga amagambo atabaza, ndagutumura utanariye. Ayo data we! Ari kwivugisha, yakomeje watutsubikanye. Karitasi nshatse kwishikira agasheke, amvurira umuheto, mweye inkari aracece. Sha, agira ibibazo. Gotomera. Aka kabido ko gasa nkaho mu kanyaramo nako. Ariko saki, cunga amagambo yawe. Reka akure, reka nkubaze, ayo mazi ndayakuzaniye ngo uyakarabe cyangwa ndayakuzaniye ngo uyanywe? Nta gatoki se mwana? Oya. Kumbi nawe urangegera. Oya, unywa ka 15 ngende. Kandi- Inka nyine. Ako ubundi urugendo wakoze wose. Rurimo n'inyana gapfa. Ako ubundi ugira ikibazo. Muvandi, inzara iranyishe, kandi ni wowe muvandimwe mfite hano, ndi kumva nayo yenda gucikamo kabiri. Ndibyara mweru na muhima koko. Mweru ninde? Muhima ninde? Ako iyi nturi uri kuza kundunguruka uhengereza buri kanya, aha ni iwawe ni Oya. iwanjye uri kurungarunga iki? Uje gusaba icumbi, wagiye urindagira ngo ntuzagaruke inaha ngaha, wagiye wambaye ipantaro, uje wambaye ikanzu, ubwo si ubwo amerekezo yawe ni ayahe? Ase muvandi, ako hari akantu uvuze nanone ndi kugatekereza. Uravuze ngo inda ibyara mweru na muhima. Si ureba buriya njyewe iyo nkubonye mbona njye nawe nta munnyo nta mukwaha, byose binuka kimwe. Iyi kanzu z'amafaranga nayiguze. Ako ubundi reka nkubwire. Oya, oya. Saki. Reka nkubwire. Reka Muvandimwe, nkubwire, umva ceceka muvandimwe, nkubwire. umva nkubwire. Mvuze ngo iki? Ceceka nkubwire, urongera kuvuga amagambo hano ntayagutuma, yaba kuharara ntuharara, yaba icyakuramira ntukibona, usibye gutaha ugaturumbuka ukagenda. Nshatse Ukagenda ukajya gushaka aho so yaguwe. Toilette bane cyangwa se uzane akadobo. Hasi ubundi ibiryo ko ntabibona byo, uyu mugore yabishyize he? Nawe atangiye kurumisha ibiryo, iyo mbibura noneho nkabereka ubanza njye ku Ni imvange. Umva, reka nkubwire, ugiye kuba untegereje ahangaha, ndaje, ngiye kuzana avoka hano hepfo kwa ntuza kwa banyanga, ndaje ndaje, uramenye niwihe icyo udahawe, ndaje. Wowe muri aho ngaho ku rugo na madamu ari hafi, ari bugufi. Ndaje, ngiye kuzana avoka, ibyo ntubikoreho n'inzara mfite. Yamaze ntera. Ariko se nk'iyi mbwakazi, abaturanyi bo kwa Rudomoro nta kinyabupfura mugira, ntabwo muzi gusuhuza. Ahubwo se mumenye ute ko isaha zo kurya zigeze? Ese we niwahehe kandi? Ngaho rero gendesheje iribagiza kumva ntigenje. Ariko sha mada, igira hino mubaze, ni ukuri akagore kagira amahane Rudomoro yambwiye atunze urakazi? Muri se Ngo Rudomoro? Umva ngo kabi kagakara, ngo nyine. None se ubundi bari bagutumye iki? Ariko bateka nabi barakavuna umuheto, niko nyine hagiweho inzara. Baguce twiganirire rata, ushaka umuheho? Cyorya birakwica. Napfuye mpagaze, ntapfa kabiri. Ndebere banyanga ambesha ngo voka ziriyo yazimaze kera. Uba wicaye tuganire. Uri na mwiza sha. Cyorya. Niko mada, ugatinyuka ugafata ibiryo ukabitanga, uzi ko ntari narya. Nyine aka kagore k'amafuti kaje hano ntabwo gasuhuje. Abaturanyi bawe nta kinyabupfura bagira bose. Ngakagore kiki? Ngagakore k'amafuti? Oya, hagati aho ndagira ngo menye umuntu ubiguhaye. Umuntu ubimaye se? Ndagira ngo mumenye. Yo, chéri. Ugenda urimo kumbaza iki n'ibintu wagiye unyandikira message ngo ndibwa, ngo ndi n'umusego? Byagenze bite ko ndi kutubura? Unyandikire message ngo ndimbwa, ngo ndi umusega, ngo ukunda Rafiki. Kuki utabimbwiye mbere hose? Ugize ute? Nyandikira ngo ndimbwa, ngo ndi iki. Ariko be nakoze iki? Njyewe nigeze nkwandikira message ngutuka? Unyandikire message urimo kuntuka ngo ukunda ngo Rafiki, ibyo bintu ntabwo bibaho. None se ubu Rafiki yawe ari we waduteranije? Njyewe ndabizi neza ko nigeze mwandikira message itukana. Njye narakwandikiye ati: "Chéri wanjye, igitondo cyiza, ugubwe neza." Ntabwo nigeze nandika message ngutuka. Okay, ubwo wambwira uburyo ki Rafiki akoresha telefone yawe? Ariko be wambabariye ko mbizi neza ntigeze nkwandikira message itukana. Wambabariye ukanyumva? Njye ntabwo nigeze nkwandikira message n'iyi n'imwe ngutuka, ni ukuri. Ubwoko twariye inkoko, twariye utubenzi, twariye ibintu bishoboka byose, ugiye kuntukira utu tubyitu ahubwo se ndanariye. Ngo ninde ubimbaye? So ufite umugore, muhamagare umubwire aze ateke, kuko wowe ubu koko utu twumbati tubiri twari kudusangira? Wa bwawe, ndebera mbikurutse wowe, mbikurutse ukambwira ngo akagore, umugore wanjye ukamubwira ngo ni akagore, ukambwira umugore ngo ni akagore, ukambwira umugore ngo ni akagore, mu kandi kanya ngo mucumbikire. Mbikurutse wowe, mbikurutse wowe, mbikurutse wowe, mbikurutse wowe. Ni imyumbati uri kumbura mwana. Mbikurutse ubone ko Basi ni kuba inkoko. tuvukana atari ukunyiba. Basi ni inkoko. Wowe ninde wayiguhaye? Kubona Kubona se ngaho uku nguku. ba hejuru nyine. Kubona Nkubwire. ukufatira umugore uku nguku. Uriya se ni umugore wawe? Noneho ni umugore wawe. Ah, ba, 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 ba. Ni umugore wawe wowe. Ntabwo nabimenye. Bagiye kwica. Bikurutse. Uriya mugore ni wawe? Bikurutse. Nyine ngo mubwire nyine. Asa Rudomo. Bikurutse Saki. Rudomo, Rudomo, have. Ntabara, ntabara. Wabana urabana n'uyu muntu ko ndabona wagira ngo Uyu munyakwa, ndebera, ndebera, mundebere, mundebere ibintu ankoreye. Mwese se muri hamwe? Rebera ibintu unkoreye, unkoreye. Wibwana. Ibi bintu nzabivamo. Muri se ntabwo umuzi. Urudomo. Muri muziranye. Uranyishe, sibyo? Uyu muntu ujya nkawe ubundi muziranye. Mpagurutsa unjyane kwa muganga. Dore reka nkubwire, Ribagi, ngwino. Mbwira, umbwira iki? Wewe ngwino nkubwire. Rudomo, Rudomo, banza unjyane kwa muganga kuko uranyishe. Akadomo, reka kurwana. Guma aha, ugiye guhaguruka ujye he? Mureke, mureke, turamenya ibyo urambwira uwo ari we. Reka nkore nkubwire. Kagira inkuru rero. Mu rugo narabikubwiye ko turi abana batatu. Uyu ni uwanyu se? Iki ni iki, ni ikiwacu. Umuntu ujya aceceke nuko rero. Kutavuga se na Rubyogo wapfuye wa kane? Ceceka. Gapfugo yapfuye, gapfugo agashinyaguro. Urubyogo. Rubyogo yarapfuye, yapfuye muri za 2010. Ariko reka ngwino nkubaze, ngwino nkubwire nkanguka. Ariko nubwo Ziba! nubwo uriya mwana Ziba! yapfuye yari ikibwa nkawe. Ziba! Tujye kurwana, tujye Unkubitire gushwana. ku twumbati. Umuha nawe ndamenya ibyawe mu kanya. Dore umuntu Kiburetse, nkubitiye ku twumbati ubu kiburetse. tuzabana. Kandi ushoboye kurara utashye. Domoro. Oya. Wihangane. Mugabo wanjye, ngwino ngavugana. tuganire, vayo hano umubwire neza. Kanzu bibi. Ingegera we. Ubwo nariye n'ubundi mpfuye nariye se najya mu ijuru? Uzi gupfa wifuza? Ayiwe, ayiwe. Uyu urambwira, umbwira icyo kamubaze ngiye. Njye ntukaze ugira ikintu mbaza wapi, njye nta kintu wazumbaza. Ukanyumva ko Oya, njye ntacyo wazumbaza. Wambabarira ko ukanyumva, please, kandi mbabarira. Chéri, wambabariye koko. Umuntu wanteranije na chéri wanjye ni nde? Ariko se ubundi ko twe tumaze iminsi tubanye neza, ari bageza we nta no kuvuga ati: "Mugabo, wiriwe ute?" Dore imanutse hano hepfo hano kwa banyanga ngiye gushaka voka, yari yambwiye ngo nyure voka zahiye njye gufata, nsanga umunyago nazo zose Reka yazitanga. ngiye nkwibarize. Ndahinguye mvuye mu kinani, yigera hano nsanga umuntu yicaye kuriya isafuriya. Uriya muntu uri kujya nkawe, reba nawe, twumvikane, twubahane, sibyo? Ubu nyise nyiranda. Urabizi. Ubu se ubu nyise nyiranda, ubu Oya, binda urabona tuza. hari Ariko ikintu tuza, ariko cyagiye. tuza nkubwire. Sojya ibiro 2 by'umuceri so bijya. Wene se kubijya simba nabihashe? Uba wabihashe pe. None uriya muntu uje akihura mu gikoni agaterura isafuriya ingana kuriya y'ibiryo, njye ngize ngo ni uwo hasize, wenda mwene wawe cyangwa umujura. None yaraje mbonye muziranye. Ubu koko urambwira sindaje gukora iki hano? Ni ukuvuga ngo twavutse turi abana batatu. Uriya muravukana neza? Turavukana, ariko tuvukana kwa papa yatubyaye, ariko ku bagore batandukanye. None aje gukora iki ko yambaye ikanzu ari umugabo? None se ntukibona nyine nticyari kizima, ugira ngo cyagiye kiti kimeze gutya? Ko nzi kurya ibiro 2 by'umuceri, uriya nkaba nsanze isafuriya yose ayiteruye agiye no kuyihekenya. Ubu noneho se uzaza urahaha ibiro bingahe? Aza afata isuka ajye guhinga. Afite se basi amafaranga? Nimba ari umusilamu simbizi, mbonye yambaye amakanzu. Aragasiramurwa mu musarani, ahubwo reka Uzi unyumvira. nkubwire. Ni ukuri. Oya nyine, umva icyo muzaniye. Urabona amaraso rwose ni amaraso nari muzanye rwose. Umugore mwiza, mumfashe tumucumbikire. Wenda dore ahantu nari navuze ko tuzamucumbikira, dore ni iyi nzu. Iyi nzu? Aza yiraramo uko imeze, imvura nibwo yiyeranje. Akoze udasekeje, nimba ari uwo muva indimwe, urawizi inzu tubamo ukuntu ingana. Ukavuga umuvandimwe wawe ngo ujye kumuraza muri inzu yasamye gutya? Tuzi nimba ari igisimba ahari. Ko atubatse iye. Ntabwo nimba ari uko ameze, ntabwo wamutwara kuriya. Ahubwo kuko twe wowe kuvugana. mwerera imbuto. Mwerera Ubwo imbuto. none ushaka kunyirukana mu rugo? Oya, ntabwo Tumuraze nkwirukanye. mu nzu, abagabo babiri mu nzu imwe. N'abagabo babiri mu nzu, ariko ari umuvandimwe urugo aho umuhengeri, nimba ari ukubyanzuye yimushyiremo ngiyi niyo warayubakiye. Ahubwo wikwiriye gusubirayo, tunganya akagori do. Wabizanye se? Wareba kariya se, ntabwo waciye hariya hepfo? Urudahora k'ibigori byanjye bwiye ko ari imbuto, ukaba ubihariye. Ntabwo se wabyotse? Twumva. Mwampaye amazi nkakaraba? Hamwe nzobyo. Nkakaraba. Eh. Munzanira ese Rudomo? Eh. Sinzi amatwi yanjye, sinzi ikibazo afite, sinzi ibintu by'ibigori sa naho numvishe. Kotswe ku mutwe. Muvandimwe rwose kwemera, ariko muvandimwe nkubise igiki mu kanya. Akubitwe n'inkuba. Cyiza cyane. Kumpaye uruntu ngo nkarabiremo, uruntu rutwa na tuwarete, ni kuri Imana nubwo turi abavandimwe, ariko uransuzumye. Ariko nta kibazo nyine, ntakavuye ku mwanzi kaba gato. Ubwo ngize umwanzi wawe? Oya, unako umuvandimwe, nta kavuye ku muvandimwe kaba gato. Ntabwo se wayakarabye mu maso? Ntabwo nayashyiramo. Nimba utayakarabye mu maso, ngaho yerekeza utaha. Reka mfe kuyakarabamo nyine aha. Uri gukunkumura iki? Ugiye kunjyanira ibyuya mu nzu. Ubwo uranyinubye, ubwo winubye ibyo dukoresha hano muri uru. Oya, ntabwo byinubye muvandi, ni ukubera kuko nari mfite igikorwa, none se wagiraga ngo Iyo ukimira se ukakirenza ku biryo byanjye umaze. Fata agafuka kawe nkwereke aho uzaza ucumbika. Uri kujya hehe? Mu nzu. Ni warayubatse se? Si wanyemereye icumbi se? Waza nk'ari guhaza. Karima. Ngwino nkwereke aho uzaza urara. Dore iyi nzu rwose ugomba kuba hano. Mva ko data nta bugugu yagiraga. Vuze ngo iki? Matora ziri he? Ngo iki? Akaga karongoye indushyi. None se ngiye kubana n'akarima k'igikoni? Ariko ubuha umusazi he, uzaza uza n'igitumba ari hano. Mfite igitekerezo. Aha ntabwo uzaharara. Nyine mfite igitekerezo, sibyo? Mfite igitekerezo. N'ubundi umushyitsi arahenda, ndabeshye? Uri umushyitsi se mu rugo? Nyine abantu benshi bitangira abashyitsi, ugasanga umushyitsi aragusuye ukamwakiriza fanta, wowe ukemera ukanywa amazi, sibyo? Noneho urihangana ujya urara hano, ngewe nzajya ndara hariya. N'umugore ajya azamo. Matora iri hehe? Wazanye iyihe? Intebe yo kwicaraho iri hehe? Wazanye iyihe? Isuka yo guhingisha iri hehe? Wazanye iyihe? Hari kunkura. Matora icya mbere, ubundi matora yo kuryamaho, noneho bariyo nyiri. None se wowe wazanye? Domo. Ye, ni aho ngaho ugomba kurara. Shiciye. Ntaho Itonde. Ni aho ngaho ugomba kurara. Nushaka kuyisakara uzashaka amategura nawe uhasakare, ntabwo nakuruhira. Ariko yumvise. Aho muvandi ko wakora Byarumye, byashiriye. Ndakajya uko kare. Ihangane uko. Ndapfa uko kajya uko kare. Rudomo uriya rero. Nanone isafuriya yanjye. Ako kagori nubwo ari gatoya, umuntu wanamuhawe n'uduhungure nka dutatu ugenda. Biki, madame? Uri gati iki? Turagutumye muri uru rugo? Wamenya ko uri muramukazi wanjye. Njyewe ajya mu kanyumbwira ngo umva Rudomo, uzi ukuntu aje arambwira ngo imbwa kazinga ibiki, uzi ukuntu anutse? Njye sinari nzi ko muravukana. Akose iyi mbwakazi, sorry, uyu mudamu Wanyiziye? njya nukana nge Njye ubu umuvane. njye ubu nagira Oya. umujinya. Oya, no, oya. Iyi safuriya nayikubita mu mutwe. Oya, mabuja, ni ukuri kw'Imana. Ntukabone wansuzuguye mu rugo Sibyo, rwanjye. umva nkubwire. Umva, ntabwo Sibyo, umva, nagize ngo ni umuturanyi ntazi, sibyo? Nagize ngo ni umushyitsi, mbabarira, ni ukuri. Oya, wiyinyambika, oya, wiyinyambika rwose, ndagusaba. Icyambika, tega umutwe, tega umutwe. Oya. Wandegeraho. Oya rata, oya rata, mbabarira, oya, mbabarira rata, mbabarira. Ntukambare ikanzu nkanjye. Gira vuba. None se kwambara Oya, ari ikanzu? bagiye mwambika. Ko abagore se bambara ni uko utazi Kigali, abagore birirwa bambaye amapantaro, ntiwabona umugore wambara Ariko ijipo. nta mugabo wambara ikanzu. Nyine umva, narafashe. Gabanya amagambo nkubaze. Umva, ndavuga nti abagore bambara amapantaro. Gabanya amagambo Natwe rero nkubwire. tugomba Tuza ariko kwambara imyenda nkubwire. yanyu. Reka nicare hano. Ihi, uretse kwicara, nuko usanze umugabo wawe, umugabo wanjye, ngo muve indimu, naho ubundi mba nkweretse ubundi. Kandi n'ikindi gihe ntuzajya gusuzugura umuntu uwo ari we wese ubonye. Urukumva neza? Basi Kuko sorry. nahita kwasanga. Basi sorry. Nta n'isoni wamuginga we. Nawe uzabera kuko- Azakunoba. Ahantu ra sha birakaze, byanyu birakaze, ndagapfa. Zapfa kabiri se n'ubundi ko warangije gupfa wowe. Mara ibintu bimbereye urujijo pe, ariko uko biri kose ni Rafiki. Ngiye kumushaka iwabo mu rugo, ntago ari bunyire, ntago ari bunyire. Ubu nta narakaye.